Ese nano hirizuba bari mu gushaka kuvuga ko ngo riri mu gutegwa ni barabara ry'umukara deko neza cyane kuko ngo rimeze nk'amajaje ni kwa mari zamuka direct. Come on, Washington DC. Boss. Ariko none amakuru arusa yandi. Namenye amakuru ari ibintu biri mu kubera muri America. Tibigira uko bisa. No, no, America ngo kirijandika mu ntambara za Israel n'abantu se. Tugende maze ngo tumbere mbone kukubwira ayo makuru nawe yushonda tuza wumva. Ni nkaho America itabanje ngo isome Bibiliya neza ngo imenye amakuru y'abanyesiraheli. Sinkako? Naravuze ngo mwana Biden bazambariza ari umwana w'abakimuntu amenye naha muhanura nyuze. Ibyo byerekana reka kungorora niko na Kenya. Kuri ya Biden ntiyigeze asoma Bibiliya. Ese Biden azaba umwana w'aba no wabasita bari abasita bazabikandagirigikera cyabasita nyina abasita barabo kwantuza bo kwantuza serukiza kwa serukiza babo mu mikara mungu wa serukiza ngo umubwire yumve se naho ndatangaye kubona birera bikoze naho Biden se yepo kabisa habaye umujogi mvura yagwe bikomeye ariko neza rako imanza mwazikemuye imanza twarazikemuye abana bakoze yemwe ko ndumva muvuga makuru mutayavuga neza reka mbanze ngira ibyo nkora hano inyuma mu gikoni mama wamperekeje kandi utekereje simuyo ese none ibintu nazamukanye simuyo n'undi bukumeramwo misigaye warayizanye mata ari yantekera ngo warazindutse ngo mwageze imanza sinamenyaga izo arizo na shefu yari yarambwiye ngo nzo gusanga ino ngo mwarimu aravuganye umubwira kuri ino arambwira ngo tuzobana mu itegura ibombo rajyanje ndazaga ngo ngere ino ngo waragiye ejo bundi karakuzi kuko yagize gacya ati nyine gatekereje gushitsa turagenda gatuje mu rubanza abana se kuriye se ntaza ruhamye kirere cingi uko ni nkazi se kandi se gayahoze ino ku masomo nuko ndagenda ngongereyo si bise byabana urubanza gatubamo bakemuka uwo mugabo we ngo yaratuye iyo ngiye mu bazungu y'ubuzungu nuko asubiraga iyo mu bazungu natwe gashoraho gashino none uwo rwanje twari kwasize gaduhinze kaza azaba umushangu none ngo ndavuga nti reka ntahe none gatuje kupfafanya ko twosarurije bishimbo imvuraga nayo yari itangiye kugwa wayo bishimbo iheshi byarasaze ariko ayo makuru narayamenye bambwe nyine ngo waje gushaka ariko se nzezega mu ngondo ndayebaga iyo ushaka waziye wawe wasimbutse imipaka namambwira data ati sinoruha mbomborere iwacu ariko ambwira ngo ndi muri banyamasomo n'abanyasafari nambwira toyahe nabwo ati nzozamuka nje kureba igiswaruka gutinga ugitinyuke ufite imisaya miremire umwana we uraruzi nk'iki karatanje kirimo gusa n'icya bote uko abona no shaka bari abiwacu reba nk'aba mwana uriye wo kwa Kalifose uko abona no zareke namubwira tuko bizogenda kose nzozaga ino shake shaka umugore mwiza ariko wamubonye se ariko reka nkubwire cyane kuriya iso yari imvura
data ya nyari frakarisi kandi nawe nagaza kubitegereza nkakubona nkaho umugabo kandi ufite ubitegereje kweri kabisa ariko ndakwitegereje nimba atarabaye ikibazo cyo gucana ikigo mugani wa mugani wa bazungu ura mugoro game mu bintu byo guteka atamfungiye simensi ni ni uri no kukwambika maze guguka na busarire amajari we yaragwiye muri iki gihugu no ne iri ya niyo dago nuje guteka iruhande rwa muntu wo mugoro ushatse Urani we mugore wanje wa twashimye. Yambaye. Mbaye ntarashima nyabitanga tujaranye mbyaro 100 ingahe ngo ndashima uyu mugore wawe uzana widunda tukazuga ku bateri ya tumwe. Oya uzoje ku maombi wa. Amazi nawe kuracigatira nyine wegamiye. Nimba utarashimye nyabitanga nyabitanga nikundagira biraso. Aho kuzobona kundazishimira abana. Umva kandi umva kandi umva kandi. Ukaba utaramushimye. Kandi ikintu ndimo kwanga ikintu ndimo kuzira kumva ko asiri zamuka. Nukuvugira umugore. Arundi wamuvuze oya nimukwanga umuntu navuga izina cyo je bareka nkubwire n'ifiti ya kandi so twarabanye sinobonaho ugwa mu mazi kure ni mushatse umugore mugasohokana nawe mu nzu ningano yawe n'ubufura tukuzi umugabo kawe twoduma mu rubanza ukaje kurukemura ugashorana n'umugore yambaye ipataro wagenda buzunguza gutya kugeza ugere se nijo bifashe gusa kura guma kuvuga mu kandi wandi umugore taso kana nanda tangaye Ariko kuravuga ipantaro. Abantu bose bino sama pantaro. Uragendera kuri ico? Ni singiti si nawe warayicebuye. Singina uti si warayicebuye. Jewe je ko ndayisiga. Sinde mukunya niba mbaye ngura nja gupfa sinzi ukuntu naje none. None kuzugira ngo iminsi yose niyo gushingirwa umugore waje zo zambara igitenge n'akazi rimwe asore mu kindi n'akazi rimwe akubita joro naninga akubita iki? Ubu bivamo. Abana bino bose nasanze bazambara amapantaro. Kandi umushasha niwo twatugira ukuniri wacu tena mbere korera zamuka basigaye bagira gute none ntasoro kuvuga ngo ipataro ubwo ibanze umva kugwira je uku imyaka yaje ningano yaje maze kubona fiche kanzi byiza ni bibi kandi gaba nashatse kera nashatse kera n'umugore twabanye kera twabanye byiza tubana no mu bibi dutekereza gutandukana n'ibyiza byo gutandukana n'ibyiza byo kudatandukana aho tubona imyambarire n'ibitari imyambarire inyabitanga ubona kuri yaranze kandi namanyaga kandi agahangira nako kugira ngo tugendere mu muco ariko ubundi muyango kurambara n'ibi ni bushora n'abana b'insore sore bafite bashoranye n'abana b'impinje bambaye amapataro nawe ubwo ubundi kubera ko utaje mu rwa bayi no kwambara ijipo umuntu w'umugabo aho ibyo ushoreye n'umugo iyo uramukaka kunanira wamushatse sakunanira oya No, kandi amapenzi dufite ushaka twanaguruka. Tumeranye gucya neza nuko. Shaka. Turasobitse. Ariko gakandi nareba bino bose abana bambaye amapantaro. Leze no mwashaka yindi mwambikana byavyimo bari mu kwambara. Ukugwa nari ntangiye. Nareba bino kabona bambaye amapantaro. Kavuga ati uyu mwana mbego papa ari na mwiza nimushitsa. Dada na shefu bazovuga gute. Ariko akagira ibitekerezo ngo byo gushakana ngo dukore indowa dukore indowa hanga ati yewe itonde niyo mpamvu nimwe dufitanye amapenzi ariko ga yo mu bujyacyo nubwo ngo ni peta y'umukwe nazamukanye mu iposho ndacyayifite aho ngeho sinzanye gendana umugore nyine ngihe avuga ati si umugore reka kwasa mama ndi ndamu ayo ngo bimaze mama yere no kuri umugore n'umuntu ngo nakurambira ariko soko bayo no no we nuzozo useka eh uzozo ko museke gani mara dusere togaruke ariko ntuka za museka ngo uve kuri gahunda eh ubwo ngo bari kumbwira ko sete tugende ngikore mu muntu eza satan no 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 impeta na zamuka na unga eh twagiye no nukuvuga ngo ni impeta na zamukanye mu iposho ngishye naravuze ati si umuntu wacu nidushimira gahunda nazanye kwari ukubombora narangizaga bagacu rubanza ngashingirwa ariko wacu akabikunda kangira ngo dushingirwe dushingirwe kandi impeta ukundi mu gusohoka ngayisohokana kubera ikibazo kimeze mbona ko no isiga kayibona none yo kwamagumuka gashabuka none ga uko gazagenze mapenzi y'ubujyana abino bambaye amapantaro abona riki kavuga ati umuntu wacu uzomushitsa kenyere ni mushitsa imbere ya shefu cyangwa umuka shefu akabona umugore washitazi gukenyera yozo bamunazanye mayinja
none kavugaga ngo ico gihe norekaga ngasura ngashaka ko bavuye bashatse abona kuzamwamba kinompeta ariko ni nkuko tumeranye nuwacu ubu nyine muri iki gihe mubanye gute tumeranye aywa ariko ndimo gukunda ko babimbaza tubanye neza ari mu kuntekera simuri we yikahwa nkamwa akazo kancumbira kajya inoga nasanze yo nijanga ibintu bigacamwo kabisa bikagendera kuri ritime none se mwaragombotse se ubu nyine mutegereje igihe ci ya Rusi bimeze bite sasa niyo mpamvu nakubwiraga ngo muzizigira nambwiye ngo akubwire tubonanega tupange uko ibintu bimeze nzamuka data na chef barambwiye ngo nze mbombore ndimba nkeneye wino nimaraga bamare urubanza rw'inka nzobone kumanuraga za gahwera dushingigwe ajya hakujya iwacu mu baturika reka nkubwire nje ndakuruta mu myaka mbeshwa guhenda twese twaranganye kuko nawe urumugabo w'urubanza kandi ndatekereza ko baza baca umugani bakavanga akanwa ngo kumusaza akaza akanuka wari kubyo kavuze biba rukuri iyo mu myaka ndakuruta sinoshigikira amakosa aho isa atari n'abashefu barabagabo bose b'imfura aho batari ngo nje wibereye gushigikira amafuti kuri iriya ni dago no hoteka munsi kandi ntambi bane mufitanye pe si muto turi ya mwana se ni ngumwo kwande senzi ngono wa ariko ku ugaterura gusa bazaba kwandura mwana yakubiye ko ro isari uri ya mwana uko gatwagiyo utanashinye uvugega no kugaya na se yakubwira kandi gatata ko se no muvuga mwizina uramwana yashize ku mapenzi yo mu kirere none ubuza ko ubaza ubwe mwizina none ga Rekera ibintu byose wari kuvuga nakumvaga kuranumva gituma uzugirisha ariko gishari naho bitakureye uko kera utangiye kohezwa n'umugeni w'abandi ugiye kumugira umugore wa gatatu se amure kuramugira umugore wa gatatu yarabomboye jenti wabomboye si twahuriye ku muhanda warunze amajari buniki kandi ngo twapfuye pantaro ngo yagaye pantaro twarumaze iminsi noneho turi mu kwambara amapantaro hano twese mu mushasha nta mugore usigaye nyumutagiri pantaro ukunanje mfite ipantaro hari je noneho naguze n'utundi tubutura hari umugore mushuti wacu watweretse imyenda yo kwambara utundi tubutura ngo bazambara bagiye ku mazi kandi nyine uzonjana no ku mazi kugira ngo mbone uko nambara iyo butura yanjye ubwo ugenda ujana nayo je we nkujana ku mazi ese kuwa ujana ku mazi je ubu turabiri ndimba ku mugore waje mu pantaro uwa wari mu kwambara tubutura tason noneho kende bihari ikintu bihari rero nya bitanga kuri mukumubona niba kwanya ni sinzi inzoga ari mukugura we sinzi ahari mukoze bibi zara bimereye cyane uri mukubona musangira gusa shewe nsangira niba kugira ikibazo si inzoga izo nzoga zishire ruhande kandi ubu nyine ntari inzoga na mwoye kiretse niba arizo na mwoye kera zatangiye kubira gusa amakuru ugomba kumenya nuko nanje naguze ipanta ipantaro ta yo bira bitenge wanzane n'ibitambara biriya bitenge n'ibitambara mata uzabidodeshamo marido tuje tumanura yanga duhindura marido kurumva ikindi ntashe pantari zihurira n'umugore tanti pantari zihurira n'umutima w'umuntu kurumva ibyo bitambara byabaka kari byo bitenge byabaka ugende ubireke ubiveho amaze yaje ko kuri nduruzi ushaka nabi kurahaga kandi sino kurohanga nimba narashatse nabi na ushake nabi mata washatse nabi nikuvuze ubuzimo naje narashatse neza mata uravuze ngo washatse nabi imbere y'abagabo bose kuravuga ngo washatse nabi noneho ube nkugabanya gutongana reka kugira jiwe gahanda ubushitsi usanzwe ubwo nawe ariko matayo zenda ko ndabona ko wabufite ikibazo kujya umugore azagirwa n'ibitekerezo abitekerezo anyira mitaro abanzu nyumva abitekerezo n'umugore atanga tubanye imyaka n'imyaka mutunzu kuwa mubona uko imbere yawe yo nkubita ariko ndamuruze nje ndamuruze kandi ntubwe ndagutekerezo cyane none nakubwiye muri ya mugore wawe ushaka ku mutunzu ku ukaba utarapfa ugatekereza ko wanje mpitana aho ishora gukubise ko utarapfa abandi nubwiye kumuhitana se
umugore wanje tumeranye neza fite kwihanga na data navuga zo mu manuro imirimba ariko devinenti yonca mu maboko habura ukuntu utazabizo ntambara zose none ga ibihe tugeze uko bimeze narashatse kandi turishimanye no kwa data bukwe nubwo bashefu na bari abagabo bose n'imfura batarabona umugore ubanza gwararangiye umugore wambaye pantaro uko se yikije umukororomza tibibaho none ga nuko nanya bitanga mu banye gucyo reka ndakubwira ijambo rimwe uyu munsi wa none ukurikiza cyangwa ukurikiza ariko urimenye ubwo yendo menye ngo ndushatse kandi ejo nejo bundi nta mibande mufitanye n'uriya muko ariko muhamagara zihana umusize heyo kandi atumbara mu kintu tokwemera nuko ncambira umugore ahari ndamucambye kandi mubizizera uwo mucamba ukamuhuhayibona uyu nyirabitanga wabona tambugorori mutunzu none ga nabivuza se mbije wowe uraje gutanga inama kubashakana tani sonzu bwa nawe kuratega igitwe ngo nyirabitanga arakubwira ngo karakubwira ngo genda ushaka iyo twegere tukakurangira abana bafite iyo bavana sino ikintu ntokora sino vuje indogo kuroga kuri wonta divine ngo niri kunyuma abandi bakoga kuroga gusa suku kwa Jehova zagahera ngakuka za rusuku ngahuruka ibuvira nkagera ino ah ngahura na me kadata bukwe ahubwo nsomwangera inka ngahura na data ukwanza re divine iki gitwe nkamange ndankendeza umwana wose ngo umugeno ngo twafu ipantaro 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 muntu azayambara kongera kandi ga none mushitsa kambara za darago agasubira ku murongo ariko sinovuje ndowa ngo ni patara bibaho none ga nuko bimese nayo niyo makuru yanje naje n'umugore tubanye neza ariko ikibazo dufitanye afite umugozi wuzuye ipantaro afite nanagene rwakabutura zogura naje rero akaguza kabutura kandi kare mukumbera cyane none ga wowe ndazitwika nuko bimese wowe ndazitwika ngore washa sozaye mbari tenge ni inga tugiye kwinjira kandi ndimugukunda ko banyegereza buri inga ariko ibyo bintu bakuyegereza buri yingo uri kumwe nawe ugenda ujejetanye na mwibarabara cyane muhamagare mutahe mvugane n'uwo ariko ga nakwitegereje ngo cagira cyaka intu cyo guhaza umugore ubwo rero ngo mushore umugore azatinda ngo navuga wumve nubwo tokora ariko yumve cyo kizagishobora abagore kuriya nawe uzi gufite umugore muba afite abagore nawe ukora ngo ubarimo none afite umugore so umugore ni umugore naje ga kuriya narasibiye telefone ni umuntu wampamagara yego kuriya naje narasibiye sinagushatse ukanje nawe natumye wowe ndanitswe banyohereje umugabo umwe uri wacu bari umunyabwo bacana none ngo umunsi umwe aramanuka mu muhana none ngo agende agahura avuye gutarama ahura na nyawaringa akazabona kiraka ikazima ariko kagira ubwoba bwinshi ngo arahagara aguma kuyitegereza ngo akabona kiraza imihaye musanga ikaza imihaye musanga ngo kubera ubwoba bwinshi ngo yamayibwira ngo yewe ngo yamakubita igitwenga aragagara araseka bimeze bite none ushaka uze nakumenye none naje nagereye umu aho nagereye umu maze kubona kukiri wa wundi maze kubona kukiri wa wundi mushasha waramunanisha none ga nubwo nkicubaka ariko ibintu byose bizaba bikorwa n'amapenzi uzoza wumvikana n'umugore cuma baravuze wumve nubwo utoga itumika ariko kumva uje kumva inama se mugore sinama igihe gitombanye na divine tumeranye neza kandi ntakibyiza gitanga ibyishimo k'umugore mubanyigiye kingana kuva wagenda isira warumaze amezi ane nashatse ukimaze nk'ibyumweru bibiri kuko yarambwiye ngo muri rayi ngarinde waragiye none ga Iwangarutse ma icara hano ta Oya ye ngwino ndi mugukunda kwa nguma None ga niwe mugore nashikije tuzomana kwa kesho ndi tushe za gahera nibikunda ariko kandi ngamagara nk'itekereza byo kugumina niko mama we wewe se uruwo kwande nayo yose gatwavuze nti twari ko tumenye uturuka Wewe nari ntaramubwira. Oya, wewe nyibwira. Wewe. Reka kubwira nta kibazo. Eh, yambanga.
Ibintu bifite iyo bigana kure none nta n'isoni uku same.